Uwitwa Lorenzo yaba umuvugizi wa Rayon? Oya, ariko Lorenzo n'ubundi barabisobanuye, amafaranga ahembwa ntabwo Rayon Sport yayamuhemba. Oya, harabura tubarahembwa nka miliyoni hariya akora kwa Karenzi. Rayon Sport ntabwo yaguhemba. Oya, yakora hariya, agakora no muri Rayon. Oya, Rayon Sport iranambura, ni ukuri kw'Imana yamwambura. Iyo itameze neza irambura n'abakinnyi, irabambura uburoze irazwa umuvugizi, nayo yahita imukoma. Lorenzo niyigumire hariya. Wabonye se ko yateranye amagambo na Rugaju, nyuma bakiyunga? Oya, Rugaju uraraba yigaragaje uwo ari we. Twabonaga nyine ari umuntu uri smart, ari uruvuga ngo buri muntu ni umuntu ni mugari, uruvuga ngo tuba turi gukora ariko ntakuzi. Na Rugaju nawe, buriya Rugaju twamumenye ari uko aturitse, kandi turiya ni duke. Ni byinshi. Buriya ni ukuvuga ngo niba umuntu aturitse agatangira ngo mu misozi miki n'iki, mwumva ngo waje mu misozi miremire n'ibiki n'ibiki, urumva nyine aba agifite nayo ya myumvire yo muri Antiquité.